bakunze uburezi cyane cyane abuburezi Official TV twongeye kubaramutsa. Turizera ko mumeze neza rero mwebwe n'imiryango yanyu, Imana ikomeze kubaha umugisha. Ariko kandi abatameze neza mukomere, komeze kwihangana mutwaze, ntabwo biba byoroshye. Abo bimeze neza rero muzirikane bagenzi banyu hirya no hino barabakeneye kugira ngo mubafashe gukomeza kurwana intambara zitandukanye z'ubu buzima. Tumaze igihe rero tuganira ku bijyanye n'ibikorwa bikorerwa hirya no hino mu mashuri, aho twareberaga hamwe ibijyanye n'itorero cyane cyane hibandwa kuri gahunda zitandukanye zijyanye no gukura intore ku karubanda. Mwarabibonye ko amashuri atandukanye amaze igihe akura intore ku karubanda cyangwa se azivanga n'izindi. Aka kanya rero tugiye kwiganirira ku bijyanye n'ubuzima bwo muri boarding schools cyangwa se internat. Ariko kandi ibyo turi buganireho ntabwo ahanini bireba abo muri interna gusa, kubera yuko n'abo mu mashuri yigisha abana bataha cyangwa se day schools naho bishobora kubayo. Ni ubuzima busanzwe muri rusange, aho umuntu ashobora kuba yarahuye n'ikintu runaka, yaba event cyangwa se igikorwa runaka kikamugumamo mu mutwe, ntikibe cyamuvamo, cyaba cyiza cyangwa se cyaba kibi, ariko bikamubamo, bityo bikaba imbarutso yo guhora yibuka ibyabaga ku ishuri. Muzagenda mubibona akenshi abantu bahuye bariganye cyangwa se barize ku kigo kimwe, mbere y'uko babazanya amakuru y'ubuzima bagezemo cyangwa se ibyo bateganya gukora imbere yabo nk'imishinga n'ibindi, hari igihe babanza kwiganirira ku bijyanye n'amateka y'amashuri yabo, aho bize, uko babayeho, ndetse na tumwe mu dukoryo cyangwa se udutendo bagiye bakora. Aka kanya rero ni njyewe uri bubabimburire mbaganirire ku bijyanye na tumwe mu dukoryo twabaga ku ishuri, cyane cyane zimwe na zimwe muri events zabagayo tukiri mu mashuri kuva mu mwaka wa mbere, haba muri primaire, secondaire cyangwa se na kaminuza. Icyo gihe rero hari byinshi byabaga ku buryo umuntu atabyibagirwa. Nagerageje rero kwegeranya 4 gusa, nubwo ari byinshi, ariko 2 muri byo ni nabyo ndi budevelope kugira ngo abazabyumva baba twiganye cyangwa se abigaga icyo gihe bo bazahita babyibuka. Muri ibyo 4 rero hari event yabaye twiga mu mwaka wa mbere, ubwo twari turi mu bizamini. Icyo gihe ndibuka yuko twari dufite ikizamini cya physique, twigaga mu mwaka wa mbere mu 1997 abo twiganaga rero muri senior 1A. Icyo gihe byo byitwaga première TC1 cyangwa se première tronc commun 1. Abo twiganye rero ndabasuhuje cyane. Iyi event ngiye kuvuga murahita mubyibuka, twari muri semester ya 2 dufite ikizamini cya physique, kubera yuko twiga mu wa mbere umunyeshuri watsindwaga yarirukanwaga. Ntabwo ari nk'iki gihe umunyeshuri ashobora gutsindwa akaba yasubiramo cyangwa se akaba yafashwa kwiga mu buryo bwa remedial. Uwatsindwaga rero yashoboraga kwirukanwa rwose nta yandi mananiza. Ibyo byatumaga twiga cyane rero, tukazinduka, ubundi tukarara amajoro twiga kugira ngo tutazatsindwa bakatwirukana. Mugenzi wacu rero yagiye muri etude mu gitondo, agenda yambaye sous-vêtement mu mutwe ya mugenzi we twabanaga mu cyumba. Noneho ageze muri classe dukora etude, kubera ko twese twari concentrated, nta wigeze yabona ibyo ngibyo, ahubwo abicaraga inyuma ye baje kubibona. Babibonye barabibwirana, ishuri ryose riza kubimenya. Igitangaje nuko jyewe ntigeze nanabimenya, kubera ko n'ubusanzwe twaricaranaga twese, twasohotse twirukanka tuvuga ngo yasaze. Noneho nawe agasohoka agira ngo ni ikindi kintu duhunze cyangwa se ni inzoka, ni ikindi kintu wenda kinjiye mu ishuri. Uko bahunga bamuhunga, nawe akabirukamo, bakagira ngo noneho bakavuga bati yasaze, uwafata aramukubita. Nuko induru rero iba yose, ariko nyuma nza kureba mu mutwe we mbona yambaye sous-vêtement, kuko nanjye nirukaga mu kigare rwose ntabyo nari nzi. Hanyuma ndamwegera ndamubwira nti mu mutwe wawe wambayemo underwear ya kanaka. Mbimubwiye rero ko akoze mu mutwe koko asanga nibyo. Kuva ubwo umuhungu yagize umujinya w'umuranduranzuzi.
yari asanzwe ari umusore ugira ibigango, aravuga ati ndamwica kanaka rwose. Nuko mwiruka inyuma rero ndavuga nti kuko yahise asubira muri dorotwari, mugenzi we yari yamusize muri dorotwari, mwiruka inyuma ngira ngo nkomeze gukomakoma atava harwana, hanyuma bakaba bamwirukana. Yageze muri dorotwari asanga kubera ko twe twari twazindutse, asanga uwo muhungu mugenzi we aracyanaryamye, ariko intambara yari igiye kurotera muri dorotwari iyo tutakomakoma byari bikomeye. Muti byagenze bite rero? Ni ukuvuga ibyumba twararagamo, dorotwari yacu yabaga ifite ibyumba bigeze muri 12, 6 biri ku ruhande rumwe, ibindi 6 ku ruhande rumwe. Noneho rero buri cyumba cyabagamo abanyeshuri 8, ubwo cyabaga kirimo ibitanda 4 biri superpose cyangwa se bigerekeranye. Uwo muvandimwe rero yararaga hasi, mugenzi we arara hejuru, ariko akagira ingeso yo kwanika andawiya munsi, ngo ndavuga uwo hejuru, munsi ya matera. Biza rero gutuma mugenzi we ahagurutse ku gitanda agiye, ijya mu mutwe ntiyabimenya kubera yuko yari yambaye umupira w'ingofero. Murayibona ino mipira y'ingofero. Noneho rero ihita igwamo. Yarabyutse aritunganya, amaze kwitunganya yicara ku gitanda, areba amakayi ajya gukoreramo etude. Hanyuma rero ahagurutse andawiya ya mugenzi we wararaga hejuru ye ijya mu mutwe, agenda yambaye. Nguko uko yinjiye mu ishuri rero yambaye, twese abari mu ishuri bagasohoka biruka bagira ngo yasaze. Nyuma rero nza kumwegera ndamubwira nti bimeze gutya, umujinya nawe arawucaginga, yagiye muri dorotwari azi yuko rwose yiteguye kurwana, ariko nkomeza gukomakoma, mbona birashize. Icyo gihe kugeza na n'ubu niyo duhuye n'abo bavandimwe bombi, mbere yuko turamukanya umutima wanjye mba ndi guseka. Ariko ikintu cyatangaje nuko hafi ya twese twarasetse, twari twumiwe tugira ngo umuntu yasaze rwose. Habuze gatoya kugira ngo icyo kizamini cya fizike nagitsindwe, kandi iyo ngitsindwa twari kumbaho rwose. Iyo ni ya mbere maze kudevelopa, ariko izindi 3 zo ndadevelopamo imwe. Indi rero ya kabiri yabaye twiga mu mwaka wa 2, aho umuhungu w'ikibwa twiganaga, sinibuvuga amazina ye, ndetse n'umukobwa bakundanaga. Murabizi bya copinage namwe uko bibaho. Twari muri etude ya nimugoroba ndabyibuka. Noneho tugiye kubona abanyeshuri kera hari ukuntu bahanaga amafoto iyo bagendaga bakundana, ibyo bitaga muri scolaire murabizi. Mu gihe rero turi muri etude, umuhungu yaraje azana ya mafoto. Amaze kuyazana aravuga ati kana, ati iby'urukundo rwanjye nawe mbivuyemo, ati dore n'amafoto wari warampaye ngaya, ati cyane cyane ayo twifotoje, atayawe yakira ayo twifotoreje hamwe, ngewe nciyeho agace kanjye, dore nawe kawe gasigaye kajyane, ntuzongere kuntekereza, ntabwo nzongera rwose kugukunda, birarangiye. Ubwo rero nyamukobwa kwiga biba biranze, amarira mu bana menshi. Nuko higa byamuteye ikibazo maye, byatumye rwose arwara araremba. Ababyibuka abo twiganaga mu wa 2 muri iyo myaka nababwiraga mu 98, 99, murahita mubyibuka cyane rwose aba bavandimwe uko byagenze. Event ya 3 nayo yabaye twiga mu mwaka wa 5. Abo twiganye mu mwaka wa 5 muri biochimie, murabyibuka ukuntu byagenze. Twari mu kizamini, noneho rero haza kuza ikintu bita umutingito. Icyo gihe umutingito wabaye ahantu henshi, hanyuma rero umutingito uraperesista, ukomeza kuba mwinshi, kandi twari muri exam. Twese iyo rokare yacu amakaramu twayataye hasi, turasohoka twirukanka. Hanyuma rero umwarimu wadusiriveyaga yashatse kutubuza, birumvikana yabonaga turi guteza akavuyo. Twese kubera ubwoba, umuvundo n'iki, dusohoka mu kavuyo. Hanyuma agiye kudutangira mu muryango, yikubita hasi, tumuca hejuru twirukanka tuvuduka. Icyo gihe icyo kintu nacyo kindi mu mutwe, niyo numvise umutingito ndi mu nzu, nsohoka nirukanka rwose, kugira ngo kubera yuko mpita ntekereza bya bindi byabaye turi mu kizamini.
icyo kizamini rwose ni nkaho tutagikoze, kubera yuko twarasohotse tugeze hanze dutegereza ko umutingito urangira. Umusiriveya wacu nawe twamukandagiye twamukomerekeje, nuko baduha undi. Aho biturije rero dusubiramo turagikora, ariko ntabwo mpamya yuko rwose abantu benshi bagitsinze. Indi event ni yabaye ku muvandimwe abo twiganaga mu mwaka wa 6 biochimie, nabyo murabyibuka, ariko we yigaga muri math physique, kugira ngo wenda bazabyibuke. Nawe ntabwo ndi buvuga izina rye. Muvandimwe bamufatiye muri dorotwari y'abakobwa, aravuga ati ngewe rwose nasohotse ngiye kuri toilette hanze, hanyuma ngarutse ndayo. Ntibyumvikane, nta kuntu mu by'ukuri wari kwiba, kubera yuko dorotwari z'abahungu, hagati ya dorotwari z'abahungu n'abakobwa harimo urukuta rubatandukanye. Noneho bakavuga batese wayobye, wari uri mu bitotsi se? Ati narindi mu bitotsi. Ati noneho nyoba muri dorotwari. Ati n'ikimenyimenyi mujye muri dorotwari yanjye murebe icyumba ni igitanda ndaraho, murabona yuko ari cyo kimwe n'icyo ndaraho hano, niyo mpamvu munsanze kuri iki gitanda. Birayoberana rero, bati none se wuriye urugo usinziriye uri mu bitotsi uragenda ujya muri dorotwari y'abakobwa? Nuko abo bavuga rero ahabwa ibihano, birumvikana yagombaga guhanwa, ariko ikigaragara ntabwo ari ukuyoba, si n'ibitotsi yari arimo, ahubwo ashobora kuba hari uburyo wenda yari yumvikanye na mugenzi we, simbizi. Abo twiganye icyo gihe muri iyo myaka nabyo mwabyibuka, we yigaga muri math physique, sinibuvuge amazina ye. Hanyuma rero noneho indi event isekeje cyane, kugeza na n'ubu ndacyanaseka iyo mbyibutse, ni ibyabaye twiga mu iseminari. Turi mu iseminari, mu by'ukuri twigaga turi abafaratiri 12. Icyo gihe rero twarakundanaga, tugakunda guseka, tukishima, tukakina, tukagira gute. Ikibaye ku muntu umwe gisa n'agakoryo, ugasanga tumaze amezi angahe buri gihe tumutera, babyitaga mu gutera umusebanyo, cyangwa se tumutera ubuse ari we tugarukaho. Hanyuma rero umunsi umwe umuvandimwe aza kudusetsa, ku buryo na n'ubu yabaye padiri, ariko iyo duhuye n'ubundi turaseka rwose, buri wese aba akibimwibukiraho. Abafaratiri hari ukuntu basengaga cyane, noneho tukavuga ngo kana karasenga cyane cyangwa se arafoye. Icyo gihe rero wasangaga niba abandi bajyaga basengaga, ukabona barahumirije, yajya kwicara yambaye ikanzu akabanza akayikubakuba nka kumwe abakobwa bicara, yababa bateye indirimbo yo kubyina akabyina, ukabona koko yageze mu ijuru. Bamwe rero tukavuga ngo ni ukwibonekeza, kubera yuko akenshi twabaga tunigishwa n'abapadiri batwigisha mu mashuri. Abandi babaga bari mu buyobozi bw'ishuri, akaba rero aribo twabanaga mu buzima busanzwe bw'amasomo yacu, cyangwa se mu bundi buzima buri spirituel. Rimwe rero umuvandimwe twari mu misa muri chapelle, twese turi 12 na recteur. Ni nacyo cyadutangaje cyane. Recteur nawe niwe wari wasomye iyo misa. Hanyuma umwe mu bafaratiri bari bamuhereje, arabyina cyane. Twari tugeze mu ndirimbo yo gushimira, arabyina iyo ndirimbo. Na n'ubu iyo ndi mu kiliziya nyibuka, iyo bayiteye mpita nibuka umuvandimwe nkaseka. Noneho ukuntu byagenze, we arabyina rwose, ubona yahimbawe, twese twahimbawe, ariko aza guta direction y'intebe yari yicayeho. Murabyumva namwe, iyo wicaye ku ntebe wenda ushobora kubyina uhagaze imbere yayo, ku buryo ugiye kwicara ushobora no gukebuka ukayireba hanyuma ukabona kwicara. We rero yataye direction yayo,
hanyuma indirimbo isoje agiye kwicara yicara azi yuko agiye kwicara kuri ya ntebe, hanyuma arayihusha birumvikana, arangije akumbagara hasi. Bavandi twarasetse turaseka. Icyadutangaje nuko padiri regiteri watwigishaga wari wasomye misa ntabwo yigeze aseka, mbese yabikoze nkaho atanabibonye, arituriza. Cyakora tubera imfura, aduha akanya nk'ak'iminota 10 nta kindi kiri gukorwa, ari uguseka gusa. Basetse abafaratiri bose bumiwe basetse. Jewe rero byarananiye kwiyumanganya, abandi nibura bo bagezeho muri ya minota bo baranatuza, naho njyewe nakomeje guseka ndwana n'ibitwenge, nseka mu mutima ibipfunsi. Nuko padiri akora izindi gahunda zose zijyanye no gusoza igitambo cya misa. Hanyuma rero aho misa ihumurije, twageze hanze twese turashwanyuka turaseka. Umuvandimwe nawe birabura araseka. Nuko tujya ku meza tugenda duseka, tuvayo. Na n'ubu umva abantu benshi iyo bahuye nawe baraseka bagatemba. Uzumvira iyi nkuru mu bo twari kumwe icyo gihe nabo mwazaseka agatemba. Hanyuma rero padiri iyo ngiye mu misa akenshi padiri yasomye, hari igihe nkubitana nawe wenda nuko yasomye iyo mese. Iyo ngiye mu misa ni ukuri pe singiye kubabeshya, umutima urabanza ugahuga gatoya, ugasubira muri bya bihe, nkabanza nkaseka, nkibuka akiri umufaratiri akumbagara, yahushije intebe agakumbagara hasi. Nuko iyo image ikanzamo, umutima ugasekaho, hanyuma nkongera nkasubira muri gahunda z'amasengesho. Iyo duhuye rero nanone burya mbere yuko turamukanya umutima uri guseka. Ni ukuri mbega evenoma iyo ngiyo yaransekeje cyane. Nawe rero ushobora nawe kuba hari ibyo wenda wambonyeho bikagusetsa cyangwa se bikanakubabaza. Iyo duhuye wenda ukaba wabyibuka nawe wundi mu bo mwiganye uri kutwumva, cyangwa se n'abandi mushobora kuzagenda mutubwira cyangwa mudusangiza bimwe mu byababayeho. Ahangaha ndabwira cyane abarangije kwiga, kuko abakiri ku ishuri bo birumvikana hari experience z'ubuzima bw'amashuri bashobora kuba batubwiraho, cyane mu byiciro barangije. Ariko abakiri mu mashuri ahanini nibo baba bafite ama event menshi bashobora kuba batubwira. Abashaka rero ko dushobora kubisangiza bagenzi babo, bashobora kubitubwira wenda banyuze muri comment cyangwa se bagaca mu gikari. Ariko mbabwiza ukuri, comment muri butange mwirinde kugira izina ry'umuntu muvuga. Yewe sinabyiza yuko mwanavuga ikigo, mwumvise yuko nanjye ntigeze navuga ibigo. Mwirinde rwose kugira izina ry'umuntu muvuga, kugira ngo mutagira uwo mubangamira, kuko ntabwo biba byemewe kugira icyo uvuga ku muntu nta burenganzira yabiguhereye. Ikindi ni ukwirinda ku gutanga commentaires zitari nziza. Kameme izitunenga mushobora guca mu gikari mukabitubwira, ariko cyangwa se izigira umuntu wenda mwanenga, yaba ku ishuri cyangwa se wababereye inshuti mbi, nabyo mushobora guca mu gikari. Ariko si byiza kuvuga ikintu kitari cyiza kuri mugenzi wawe, cyane uvuga amazina ye, kubera yuko nta nubwo twareka iyo commentaire igaragara. Aha rero kwarubwara uburyo mu by'ukuri bwo kugira ngo imitima yanyu, imitwe yanyu yo guhuga ihuguke, mutekereze ku bijyanye n'amashuri, mutekereze ku bijyanye n'amasomo aho mwize. Ibi ngibi bizatuma murushaho gukunda ubuzima bw'ishuri, hanyuma kandi noneho muhindukire mu bikundishe abana banyu. Benshi mu twiganye muri abagabo, abandi muri abagore, abandi muri mu ngeri nyinshi zitandukanye. Ndumva hari abatarubaka ari bakeya. So rero abana banyu mubakundisha amashuri ndetse n'abandi muri rusange. Twoye kubona abana hirya no hino bari mu buzima bwo hanze kandi batari mu mashuri, twoye kubona drop out ziyongera n'ibindi.
turabashimiye cyane rero, mukomeze kudukurikira, ariko kandi mushobora no kudusangiza inkuru. Nibyo nababwiraga, uwo byakundira ashobora guca mu gikari hanyuma akambwira inkuru ye, cyangwa se nkazamusura tukaba twaganira tukabigeza no ku bandi. Hari abarimu bagushimishije ukiri ku ishuri bakwigisha neza, hari amasomo yagushimishije ukiri ku ishuri, hari abayobozi wakundaga, abo bose ushobora rwose kubashimira. Icyo gihe rero wumvise cyageze ushobora kutubwira, tugashaka uburyo nabo bamenya ayo marangamutima wabaga ubafitiye. Ngaho rero mukomeze kugubwa neza hamwe n'imiryango yanyu, Imana ibahe umugisha. Nyabona mwibuke gukanda ku kazogera abatari bagakandaho, kuko iyo wagakanzeho bituma ibiganiro dushyize kuri gahunda, ibyo tumaze gupostinga muhita mubibona direct, mutiriwe mujya gushakisha. Hanyuma nanone mushobora kuduha like na comment, ibyo ngibyo ni bidufasha, ariko kandi bigatuma natwe tugira imbaraga zo gukora cyane kugira ngo ibiganiro bikomeze kwiyongera. Abavandimwe mwahuye n'ibi bibazo rero navuze haruguru, cyangwa se bahuye n'izi event cyangwa se evenement navuze haruguru, nyabona nitugira uwo duhura ntihazagire untera ibuye, ahubwo tuzabyibukiranye twongere twisekere. Ngaho rero mukomere cyane, turabakunda. Ciao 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 ciao.